umpe Bibiliya kuko ari inezeza, umpe Bibiliya imbwira iby'ubugingo. Tugeze mu mwanya mwiza wo kwiga Bibiliya muri gahunda yo gusoma igice kimwe ku munsi. Muri iki cyumweru tuzasoma kuva igice cya kabiri, icya gatatu, icya kane, icya gatanu, icya gatandatu, icya karindwi n'icya munani. Imana izatuyoboze Mwuka Muziranenge. Kuva igice cya kabiri. Kuvuka kwa Mose. Umwana Mose yavukiye mu gihugu cyari gikomeye kandi gikize, nyamara yavutse kubimukira, ndetse abana b'abahungu mu gihe cye bari barakatiwe urwo gupfa n'umwami Farawo. Kwizera kwatumye ababyeyi be bamuhisha amezi 3 yose. Inzira z'Imana ni nyinshi. Imana yajyanye umukobwa wa Farawo aho bashe Mose, maze aramurokora amusubiza nyina ngo amurere atabizi. Amaze gukura yagiye kuba kwa Farawo, nyamara yari yaratojwe amategeko n'amateka y'Imana. Mose amaze gukura yasaraga bene wabo cyane, kandi akababazwa n'ubucakara bari barimo ndetse n'ibiboko bakubitwaga. Igihe kimwe Mose yababajwe n'umunyegiputa wari uri gondagura Umwisirayeli, maze aramufata aramunigagura, aramwica, amuhamba mu musenyi. Iyo nkuru yatangiye kumenyekana ubwo yari akiranuye abandi bari barimo kurwana, maze arahunga agera kwa Yetiro. Imana ifite abayihagarariye ahantu hose, nicyo gituma n'ubu hakiriho abacumbikira abari mu kaga nk'uko Yetiro yabigenje. Kuva igice cya gatatu. Imana ibonekera Mose. Farawo wari uriho yaratanze, maze ariko uburetwa burakomeza mu Bisirayeli. Batakiye Imana maze yumva amasengesho yabo. Amarira yacu yose agera imbere y'Imana. Imana yabonekeye Mose iri mu gihuru cyaka ariko kidakongoka. Yibajije ibibaye kuko byari igitangaza. Imana yamubwira iti, duhaho Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Mu mibabaro tunyuramo yose tujye twibuka ko Imana ari Uhoraho, nta kintu na kimwe atitegereza. Imana yaturiye Mose muri Egiputa kandi imutegeka kujyana kwa Farawo n'abakuru b'Abisirayeli. Imana yamwishuriye ko Farawo afite umutima winangiye cyane kandi ko atazabarekura. Birababaje ko hari abantu benshi ku isi Imana ibona imitima yabo yaramaze kwinangira, badashobora kongera guhinduka ngo bagendere mu gukiranuka. Kuva igice cya 4. Mose yiga gukora ibitangaza. Imana yahaye Mose ubushobozi budasanzwe, maze atangira gukora ibitangaza. Yamubajije ati, ufite iki mu ntoki zawe? Imana ntidusaba ibyo tudafite, ahubwo yishimira gukoresha ibiri mu maboko no mu bushobozi bwacu. Yakoresheje inkoni kuko yari yabonetse mu biganza bya Mose. Yakoresheje umuhumetso kuko yari yabonetse mu ntoki za Dawidi atsinda Goliyati. Yakoresheje imitsima 5 n'ifi 2 gusa kuko ibi byabonetse mu tuganza tw'umuhungu muto. Mbese nawe ufite iki mu ntoki zawe ngo Imana igikoreshe? Mose yagaragaje impamvu yumvaga adakwiriye gutumwa n'Imana. Agaragaza ingorane z'ururimi ndetse no kuba atiteguye. Imana nitwambika imbaraga maze ikadukoresha umurimo wayo. Abisirayeli banejejwe cyane n'iyo ntumwa ibageze iturutse ku Uwiteka, bamara umubabaro n'agahinda kabo. Hari ubwo Imana itwoherezamo abamarayika bo kuduhumuriza, nyamara bakaza mu mashusho yabo dusanzwe tuzi. Kuva igice cya 5. Farawo yongera uburetwa. Mose na Aroni bageze kwa Farawo, bamubwiye ko bashaka kujyana n'Abisirayeli bose gutambira Imana ibitambo. Maze Farawo ararakara cyane. Icyambere yaravuze ati, sinzi Uwiteka. Benshi bafata icyemezo gipfuye n'icya Farawo, bakirengagiza Imana nyir'ijuru n'isi. Farawo nanone yabonye ko Abisirayeli babaye benshi cyane, nubwo bari baragiye bica abana b'impinja, nyamara Imana yagiye ibarokora bituma ubwoko bwayo bugwira. Kuva ubwo Farawo ategeka ko babongerera akazi k'agahimano. Abantu basubiye gutakambira Farawo ngo adohore, nyamara arushaho kugwiza ubucakara bakoraga. None se bizagenda bite Satani narushaho kongera ibyago duteza? Tuzamenye ko gutabarwa kwacu kuri bugufi. Kuva igice cya 6. Imana isezerana kubana na Mose. Imana yongera gutuma Mose ku Bisirayeli ndetse no kuri Farawo. Imana ubwayo yibukije Mose izina ryayo iti, ndiho. Nukuri niriho yahozeho kandi izahoraho. Ibyo tunyuramo byose izadutabara. Muri iki gice tubonamo amazina y'abagize imiryango yose y'Abisirayeli uko ari 12. Nubwo hari mu buretwa bukomeye, nta muryango n'umwe utarashoboye kororoka no kugwira cyane. Imana izi amazina yacu kandi yagambiriye
gitabo cy'ubugingo. Muri iyi miryango harimo n'umuryango wa Lawi wabyaye Gerishoni, Kohati na Merari. Bene Kohati harimo Isuwari wabyaye Kora, wa wundi isi yamize yigometse. Nyamara bene Kora ni ba bandi bavugwa muri Zaburi, bahimbye Zaburi zitandukanye zo guhimbaza Imana. Kuva igice cya 7. Ibyago bitera muri Egiputa. Mose na Aroni bagiye imbere ya Farawo. Mose yari afite imyaka 80. Ni imyaka y'ikiruhuko cy'izabukuru kuri bamwe, nyamara ku gukorera Imana ntiyagira ikiruhuko. Aroni yakubise inkoni hasi hinduka inzoka, abantu barumirwa. Farawo kuko yari yarinangiye umutima, yahamagaje abapfumu nabo bakubita inkoni zabo hasi zihinduka utuyoka. Inzoka ya Aroni yahise iturya twose iratumara. Imbaraga z'umwijima n'abadayimoni byose bimara akanya gato kandi ntibiramba. Hafi yari Imana y'uruzi rwa Nili. Aroni yakubise inkoni ye mu ruzi maze ruhinduka amaraso, kakamana kabo ntikabasha kubakiza. Abiringira Uwiteka nibo bazakomezwa kandi nibo bazarama. Banafite Imana yitwaye Keti, yari ifite umutwe nk'uw'igikeri, maze Uhoraho abateza ibikira ahantu hose, kakamana kabo nikabakiza. Uhoraho wenyine niwe Imana ikomeye. Kuva igice cya 8. Kwihana bitavuye ku mutima. Iyo icyago cyabaga kabutindi, Farawo yaratabazaga ati, nyabuna munsabire Uwiteka ndakore ibi byago ndabarekura mugende. Nyamara iyo byamaraga gushira yitaga arekeraho maze akinangira burundu. Jebu yari Imana y'ubutaka n'umukungugu wo hasi. Uhoraho yabateje inda zivuye mu mukungugu maze zirabarya ahantu hose. Iyo Mana yabo ntiyabasha kubakiza. Ariko Farawo akomeza kwinangira. Kepiri bizeraga ko ari Imana irema kandi ihindura ibintu bishya. Umutwe wayo wasaga n'ikibugu. Imana yabateje ibibugu birabarya bikwira ahantu hose maze barumirwa. Farawo yatangiye kuboshya ngo nibatambire Imana, ariko batavuye muri Egiputa. Benshi niko Satani yabagenje. Yabangiye gutangira urugendo, ahubwo bemeza ko aho wasengera hose Imana ikumva. Farawo yakomeje kwinangira. Imana iturinde kwibagiza ibitangaza byayo nk'uko Farawo yabigenzaga. Hari icyo na Jiwa itatubwira kuri ibi bice. Mose yari umuntu wuzuye ubwenge, yahawe umugisha n'Imana maze yuzura ubumenyi bwanamubashije gukora umurimo ukomeye. Tubisanga mu gatabo gato kitwa Umwigisha w'abasore, tariki ya 29 Mutarama 1903. Mu gihe cy'ibyago Farawo yasibaga mu kuraguza kwe, yakwiraga ku ruzi rwa Nili. Yarusuraga buri gitondo, agahagarara ku nkombe zarwo maze akaruramya ahimbaza imbaraga zarwo ati, igihe rutabaho ntibashoboraga kuramuka. Nukubera ko imirima yabo yuhirwaga n'amazi y'urwo ruzi. Tubisanga mu gatabo kitwa Umusamariya mwiza volume ya 4 paje 54-55. Muri iki cyumweru cyose Imana izakabaze Mwuka Muziranenge, umpe Bibiliya, mbwira iby'ubugingo, umpe n'amagambo yose yavuze. Tugeze mu mwanya w'ibibazo. Icya mbere, ninde yacumbikiye Mose ahunze Egiputa? Yetiro. Icya kabiri, ninde yakubise inkoni mu mazi agahinduka amaraso? Aroni. Icya gatatu, ni kuki Imana yabateje icyago cy'amazi yahindutse amaraso? Nuko basengaga uruzi rwa Nili. Imana ibaho umugisha.